Marayika wa kabiri avuze kitwa Babiloni cyo kigiye gucirwaho iteka gikumbagari kuko cyateretse amahanga yose iruba ry'ubusambanyi bwawe. Tugiye kureba izo nyigisho zirindwi zirimo zicengezwa mu isi kugira ngo wowe zitazagufata. Byumvikane ko n'abariya babaye ba Kristo na Yesu arimo ntabwo ari umwihariko wawe, ahubwo nawe ushobora gukangura iyo mpano y'ubwa Kristo ikubamo kuko ari umwuka. Hari gahunda mu ntego 21 zo gukuraho inyoko muntu, kuyihindanya no kuyihindura ikindi kugira ngo twinjire mu cyo bitwa New World Order, cyangwa twinjire mu kintu gikomeye cyane cyitwa isi nshya yo gukiranirwa no gukora kwa Satani bizaba ijana ku ijana. Ni imibereho mishya ya muntu ku isi ariko ibiflectinga cyangwa igaragaza ubu Satani na kamere ya Satani ku isi, aho ikibi kigiye kuba ari cyo kiba hejuru abantu bwabo bakashoberwa ku isi. Bariya Satani icyo yakoze itorero uburyo bwo kwigisha bukuraho, aho akazana ibintu by'ibirori by'imideli nk'ibyo mvuze, gusenga, kubyina indirimbo, guhamiriza, abantu bakirirwa muri ibyo bintu bakavubuka. Ariko kwiga bakabyanga kuko abangaba ba New Age bemera ko Buddha, Muhammad, Confucius, Yesu n'abandi benshi bose bari bakize. Hano mu Rwanda dufite abantu benshi, dufite abitwa Bwirukirimbuzi agerageza kurwanya Bibiliya bakavuga Imana yindi itagaragara. Hari abitwa hakurya y'ubuzima, abo ngabo abo bakora ishyano bakunda kuvuga Yesu, bavuga ngo Uhoraho mu ijwi rituje ariko ryuzuye uburiganya, bashaka gukura abantu kuri Kristo, bakavuga n'ibindi byibi bijyanye ni none bakavuga yuko izo mbaraga immanent in all zikaba ziri muri twese in all things mu bintu byose harimo n'umuntu. Kandi Imana ishobora kwitwa she or he, ishobora kwitwa mother or father, ishobora kwiramya nka data batwese, ishobora kwiramya nka mama batwese, ishobora kwiramya nk'imana gusa cyangwa imana akazi. Baravuze ngo some may think that everyone means the same thing when they say Christ, so Christians see the one and only begotten son of God, our Lord and Savior. Abangabo ntabwo bemera yuko Yesu ari umwana w'Imana, twe nubwo ariko twe tumubona ntabwo ariko bamara, kandi ntibavuga yuko ari n'umwami ngo abe n'umukiza. You are in a voice, nanone Imana ikongera ikaba ijwi ryawe ry'imbere, ababwiye yuko ari gahunda yo kugira ngo bazajye badushyira mu rushiko twumve igitekerezo kitujemo cyangwa icyo tuzita ijwi, ukavuga yuko ari ijwi ry'Imana. Ukurikira ubwira ikirimbuzi, ese wizera muri bariya bavuga ngo hakurya y'ubuzima? Ese wizera amadini yose anyuranye atemereho Kristo ari umwana w'Imana? Nta bugingo ufite. Ese wemera amadini yiyisha yuko Yesu Kristo ari umwana w'Imana, ariko uwo Yesu Kristo uvuga yuko ari umwana w'Imana ukaba utamutunze mutima wawe, nawe nta bugingo ufite. Azatujyana muri amazu meza yaduteguriye, nitugerayo tuzahora turirimba, nzaba kumwe na Eliya, nzaba kumwe na Aburahamu, tuzahora turirimba ushimwe. Reka rero maze mbasuhuze mwese ururimi rw'Ikinyarwanda batuye mu Rwanda, mu karere k'ibiyaga bigari, hirya no hino muri Afurika, abari hakurya y'amazi magari, imigabane yose uko ari itanu igize isi, n'abari mu birwa bya hafi n'ibya kure bikikijwe n'amazi magari. Turabasuhuje abari muri Taiwan, ejo numvise umuvandimwe wampamagaye ari muri South Korea, so abanyarwanda bari hirya no hino cyangwa bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda n'indimi zose zifitanye ubumwe na rwo bari hirya no hino ku isi, turabashuhuje kandi tuzi yuko muri hirya no hino kuri iyi si, kuri uyu mubumbe wa Nyagasani. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi bagirire neza. Mbone n'umwanya wo gusuhuza Abarundi, Abanyamurenge na bene wacu bashamikiye cyangwa bavuge bavuga ururimi rw'Ikinyamurenge, aribo bafurero, banyindu, bembe benshi muri ako gace. Turabakunda kandi tuzi ko ari bene data benshi, nubwo hari akaduruvayo n'ubugome bukabije Satani yazanye, ariko tuzi ko Imana ikora ibitangaza. Kimwe n'abari muri Kivu y'Amajyaruguru, namwe barwanda fone bahari, numvise yuko n'abantu bitwa Abahunde nabo bumva Ikinyarwanda, bamwe muri bo. Imana ibahe umugisha. Icyo dushaka ni uko mwese ubutumwa bwiza bwabageraho, bikaba byaba intandaro yo gukiza ubugingo bwanyu, mukagira kamere ya Kristo mwaba mukiri kuri iyi si, kuko Yesu ashaka ko tube byaremwe bishya, ndetse no hanyuma yabi twazajya mu bwami bw'Imana. Abarwanda fone bo muri Uganda aribo bafumbira, Abahororo, abavandimwe, ndabashuhuje namwe mwese. Abahana bahangaza muri Tanzania, Imana ibahe umugisha cyane. N'abandi tuzamenye bashobora kumva Ikinyarwanda, tuzabasuhuza. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha rero kandi bagirire neza, turabakunda. Reka dusenge. Imana ihoraho yo mu ijuru, turagushimye,
tubushimiye akanya keza uduhaye kuko Imana yacu uri umukiza w'ubugingo bwacu kandi uri umurengezi. Ishimwe n'ikuzo n'icyubahiro n'ibyizina ryawe rihebuje byose. Baranatwe rero muri kiganiro byo gusangira n'abavandimwe kandi utugirire neza uko imbabazi zawe ziri kugira ngo kitwubake ari twe ari nabo utwubakire hamwe udukomereze muri wowe dutegekesha umwuka wawe wera kuko twakwizeye kugira ngo turokoke umujinyo uzaza. Shimwa ku imbabazi zawe, himbazwa ku rukundo rwawe, icyubahiro n'ikuzo n'ishimwe ukomeze by'izina ryawe iteka ryose kubwa Yesu Kristo mwami wacu. Amen. Bakundwa rero turakomereza ku kiganiro cyacu. Ubushize twavuze ku byerekeye ikiganiro nanone ubutumwa bwiza bwacu tubonera ubuyobe mpuzamadini cyo cyaratambutse. Ariko noneho turashaka kuganira nanone gusubira ku kiganiro cyacu isigushije ishyano. Muzi yuko ubushize twasangiye amagambo meza atuhugura muri iki kiganiro igice cyacu cya munani. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe igice cyaho igice cya cyenda cy'icyo kiganiro. Turifashisha Bibiliya ariko dusubira ahandi twavuze ubushize mu byahishuwe. Reka turebe ibyahishuwe 14 murongo wa 15 murongo wa 6. Haravuga nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwira abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Avuga ijwi rirenga ati, nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Haleluya. Bityo rero murasabwa kuramya yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Amen. Bakundwa, uyu ni amagambo akomeye ngo igihe kirasohoye cyo guciraho abantu urubanza kubera imyitwarire yacu n'imikorere yacu. Abazarokoka aka kaga n'abafite Kristo nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo nuko rero abari muri Yesu Kristo ntabwo bazacirwaho iteka. Iyo turi muri Yesu Kristo turangwa n'iki? Ntabwo turangwa n'idini turimo, ahubwo turangwa n'umwuka wa Kristo twahawe. Ibi ndabishimangira kugira ngo buri muntu yisuzume areba niba koko afite Kristo muri we. Iyo udafite umwuka wa Kristo ntabwo uba uruwe. Ariko wenda iyobokamana rigizwe n'amashami anyuranye twita amadini aho rizakubwira yuko uri umwana w'Imana. Ariko ntabwo ushobora kuba umwana w'Imana, nanjye sishobora kuba umwana, nanjye bivuga sishobora kuba umwana w'Imana ntafite umwuka wa Kristo. Niyo mpamvu ari umurimo wanjye kwisuzuma kugira ngo ndebe koko niba ndi umwe na Kristo kubw'umwuka we. Mbeheshejwe no kwizera izina rye no kuba narababariwe ibyaha ubwo amaraso yamenetse ariyo mpungano yatanzwe, ndetse n'umubiri we, umubiri wa Kristo, wa mubiri wa Kristo kuko ari we wabaye igitambo gishimwa n'Imana kandi gihoraho. Hanyuma rero tukabona andi magambo avuga ngo marayika wundi nawe akabira akurikiraho ati, iraguye Babiloni wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bwawo. Haleluya. Turaza gukomeza rero mu kanya n'umurongo wa cyenda, ariko reka tube tugarukiye aha tubaze turebe amagambo y'Imana nk'uko twayateganyije kandi twayateguye. Ubushize twarebye amagambo twasanze mu byahishuwe igice cya 18 twaragisomye cyose, ariko ubu ngubu turimo turareba igice igice cya 14. Ntabwo gitandukanye cyane na kiriya, kiravuga ibintu biri by'ingenzi twumvise mu kanya tureba n'iki cy'ingenzi cya gatatu. Ariko icyo tubona cy'ingenzi ubu ngubu ni icya mbere kivuga ngo marayika wa mbere arasohoka avuga ijwi rirenga abwira abari mu isi bose ngo iki? Ngo avuga ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza ngo bw'iteka ryose, bw'ibihe byose. Ubwo butumwa bwiza ni ubuhe? Ubutumwa bwiza ni ukubaha Imana no kwisenga no kwishima no kuyumvira Imana Data. Noneho aravuga ati, ibyo ngibyo tugomba kubikora kuko hari impamvu ikomeye. Iyo mpamvu ikomeye itega amatwi, ni uko abantu bose
igihe cyabo gisohoye cyo gucira urubanza. Bibiliya iravuga ngo abari mu isi bose iyo bamaze gupfa, iyo umuntu amaze gupfa abashigaje ikintu kimwe, kuzazuka. Yaba uko ari kose azazuka, uwo ari we wese, ariko wazazukira urubanza. Urwo rubanza nindwe uzarugukura imbere. Dufite twebwe Kristo Yesu nk'umurengezi wacu twizeye, kugira ngo azaturengere, kuko uri muri we by'ukuri ntabwo azacirwaho iteka. Iyo niyo garanti yo kuzajya mu bwami bw'Imana. Haleluya. Aha rero tugiye kureba, kuko tumaze kumva yuko runo marayika wa kabiri avuze icyitwa Babiloni cyo kigiye gucirwaho iteka, gikumbagari. Kubera iki? Kuko cyateretse amahanga yose iruba ry'ubusambanyi bwawo. Yesu ashimwe cyane. Tugiye kureba rero, ubushize twari twatangiye gahunda yo kuvuga ngo hari gahunda mu ntego 21 zo gukuraho inyoko muntu, kuyihindanya no kuyihindura ikindi, kugira ngo twinjire mu kintu bitwa New World Order, cyangwa twinjire mu kintu gikomeye cyane cyitwa isi nshya yo gukiranirwa no gukora kwa Satani bizaba ijana ku ijana. Kandi tuzi yuko hariho isi nshya tuzajyamo yo gukiranuka, kuzaba ariko gukurikizwa ijana ku ijana. Iyo ni dutegurirwa n'Imana muri Kristo Yesu. None ubu ngubu the New World Order tukumva yo ni isi nshya, New World Order ni imibereho mishya ya muntu ku isi, ariko ireflectinga cyangwa igaragaza ubusatani na kamere ya Satani ku isi, aho ikibi kigiye kuba aricyo kiba hejuru, abantu bwabo bakashoberwa ku isi. So rero Imana ibahe umugisha kandi bagirire neza. Hanyuma y'ibyo rero tugiye kureba icyo bita New Age teachings, amasomo abiyisi biga. Ubushize twari twatangiye ingingo 21, ariko turi ku ngingo ya mbere yo gukuraho ubwami bwa Yesu, kuvanaho itorero rimwe cyangwa gushyiraho idini rimwe ari cyo gishushanyo gisengwa, kugira ngo gisimbure iyobokamana twari tuzi, nubwo nari ari maraya, ariko rigiye gukurwaho ronto rusimburwe n'ikizira, ariho kigaragaza reflection ya Satani ubwe cyo yishi gifite urufatiro rwuzuye kuri we. Ariko amaze iminsi igihe kirekire ashuditse iyobokamana ry'ingeri zose aryigarurira, risambara nawe, rihinduka amaraya, rihinduka ihabara, aho kugira ngo ribe ryitirirwe Imana, kuko Imana niyo ikwiriye kuba umugabo, iyobokamana rikaba ariyo riduhuza n'abantu, kugira ngo nk'uko Isirayeli yari umugore ku Mana, nk'uko umugore yumvira umugabo we, niko Isirayeli yagombaga kumvira, niko Isirayeli yagombaga kumvira umwami Imana nk'uko umugore yumvira umugabo we. Niyo shusho igaragazwa hariya. Twebwe rero itorero turi umugeni, umugeni ugomba kuzajya gushyingirwa Kristo. None Satani icyo ashaka ruvuga ngo uwo mugeni amwigarurire, ariko ntibizakunda, kuko intore za Kristo n'ubundi zizumva. Ibi ngibi tugiye gusangira, tugiye kwiga, bizatuma intore za Kristo zimenya neza uko ikibazo giteye, kandi zarushaho kwifatanya n'Umukiza kugira ngo zezwe zitunganywe rwose nk'umugeni urimbishijwe umugabo we. Tugiye kureba rero inyigisho 10, mbabarire, inyigisho 7 z'ingenzi zigaragaza cyangwa zirimo zitegurwa bari mu isi, kuko ibintu byose binyura mu kwigisha. Kwigisha ni ikintu gikomeye cyane, ari nayo mpamvu nkangurira itorero rya Kristo kugira ngo rigire gahunda yo kwiga. Tumaze iminsi tuba mu bintu byo gusenga, kwiyiriza, kuba mu misozi, kuba mu manga, ibyo ngibyo bifite bene byo, ariko itorero rya Kristo cyari cyane ry'umwuka rikwiye gukora ibyo cyane. Nubwo nabyo ari byiza gusenga, kwiyiriza, kwiherera n'Imana ni byiza, ariko twite ku kwiga. So inyigisho rero bariya Satani icyo yakoze, itorero uburyo bwo kwigisha bukuraho, aho akazana ibintu by'ibirori by'imideli nk'ibyo mvuze, gusenga, kubyina indirimbo, guhamiriza, abantu bakirirwa muri ibyo bintu bakavubukira. Ariko kwiga bakabyanga, kuko burya abantu gukoresha ubwonko bwabo barabyanga, bagashaka gukoresha imibiri,
kuko iyo ikintu kijyanye no kwiga kiba gisaba imbaraga kiba gisaba ubwitange kiba gutekereza kiba gisaba kwibuka ariko kubyira no kwidagadura ni ibintu bisanzwe mu biraho aho aho ufatiwe ni urahimbarwa ukabyina kereka warwaye kuko urwara mu biri warwaye ho byapfuye ya ahanyuma rero tugiye kureba izo nyigisho zirindwi zirimo zicengezwa mu isi mu bari mu isi kugira ngo wowe zitazagufata hanyuma turigaho kuri izo nyigisho zirindwi ushobora kwigaho ebyiri cyangwa eshatu nk'uko igihe kiri budufashe hanyuma izindi tuzazikomerezaho ubutaha muri ya gahunda yo kwiga uburyo muri ya gahunda ijyanye n'intego ya mbere ya Illuminati yo gushyiraho idini rimwe ku isi kavanaho gukristo ya reka rero turebe noneho turebe muri izo ntego zirindwi turebe iya mbere ndavuga ngo Yesu Kristo ntabwo yari nta nubwo ari nabwo ari we Kristo wenyine cya kabiri nta nubwo ari n'Imana iyo myumvire iteye ubwoba kuvuga yuko Yesu atari Imana kuvuga yuko atari we nanone Kristo wenyine ni ikibazo gikomeye cyane kandi amwe mu madini arabivuga uko yakiriye uwo mwuka kuva mbere Satani yabimenye abisasira hakiri kare ashyiraho ayo madini yigisha atyo bamwe bari no mu gikirisitu byitwa igikirisitu temera yuko Yesu Kristo ari ku rwego rumwe n'Imana babihuriyeho rero n'aba ngaba nta gitangaza kirimo nuko ngo ni umwuka umwe n'aba bandi bavuga Imana ntibyarwa ntigira ikisa nacyo nta mwana igira you know abo rero nabo barahari ariko byose umwuka ni umwe n'uyu wabangaba butwita new ages abantu rero bakavuga bati Yesu Kristo umwana w'Imana ibyo ntibabyemera kandi kuba ari umwami wacu n'umukiza ibyo ntibabyemera kandi benshi mu banditsi buyu murongo wa new age cyangwa bimbereho mishya igomba kubaho ku isi itegurwa na Satani ntabwo bemera yuko kurayo ko Kristo ari umwuka ni umwuka gusa uza mu muntu kandi uwo mwuka uba no mu bantu bose ni ukuvuga ngo they believe there have been many Christs Jesus being only one of many bavuga yuko ba Kristo ni benshi ko Kristo ari umwuka rero nawe Yesu yahawe kuri uwo mwuka w'ubwa Kristo hari n'abandi benshi rero bawuhawe bityo akaba atari we Kristo wenyine kubera ko atari we Kristo wenyine rero nta nubwo ari n'umukiza ntabwo ashobora kuba ari umukiza w'abantu nk'uko hano babishimangiye baravuze ngo some may think that everyone means the same thing when they say Christ so Christians see the one and only begotten son of God our Lord and Savior abangabo ntabwo bemera yuko Yesu ari umwana w'Imana twe nubwo ariko twe tumubona ntabwo ariko bamara kandi ntibavuga yuko ari n'umwami ngo abe n'umukiza umugirwa kazi wa Illuminati ari we wanditse ibyo bitabona niyo age akaba yari umugirwa kazi w'iyi myigishirize ari nawe wanditse ibitabo byinshi by'ubukonikoni harimo n'icyitwa ngo the reappearance of the Christ avuga yuko hariho ibyo bita avatar of Saisensis hariho ngo uzaboneka kandi uruhije cyangwa uruvangirane ashobora kuba rwarebwa n'umuntu wese uwo ngo uzaboneka ari we yise inshuti ya bugufi cyangwa ukorana bugufi bya hafi na Kristo uwo rero avuga yuko ngo akorera ngo munsi y'imbaraga z'itegeko ngo ry'ubuyoberane kandi akaba ari we uhuza ubumwe n'abantu bose kandi akabahuza mu kintu kimwe kandi akabahuza mu kintu kimwe kijyanye n'imbaraga ngo za Kristo aha turumva yuko abagabo baravuga ngo the unison with the energy of Christ ngo iyo the energy of Christ arizo imbaraga z'umwuka wa Kristo ariko iyo nka Kristo ntibavuga Kristo Yesu mbabwiye yuko bemera ko Kristo bigisha ko Kristo ari umwuka
ujya ku muntu yamara kujya ku muntu uwo muntu akaba yaba nawe Kristo kandi no bakavuga ko hari icyo bita Christ energy mu buri muntu wese ngo bikeneye gusa kumukangura byumvikane ko nabari yababaye ba Kristo na Yesu arimo ntabwo ari umwihariko wabo ahubwo nawe ushobora gukangura iyo mpano y'ubwa Kristo ikubamo kuko ari umwuka noneho yakomeza agira ati the new age understands Christ as a reincarnated avatar avuga yuko Christ cyangwa uwo bita Kristo kuri bo no guhishurwa cyangwa kongera kugaragara mu buryo bw'umubiri bw'umuntu runaka wabayeho akaba rero akabungu akaba ari Mesiya cyangwa intumwa uba waratanzwe aturutse ku byo bita the hierarchy abatware ariko abo batware cyangwa the hierarchy ni inzego z'ubutware buhese ntabwo ari ubw'Imana of course ahubwo ni ubutware bwabatumye kandi ikitonderwa ubutware cyangwa igitwa ubu butware buhagarara icyo tubita hierarchy hierarchy ni inzego z'ubuyobozi n'izo nzego z'ubuyobozi nubuhe nubw'Imana se oya ntabwo ni ubundi butware bo bemera byumvikana yuko arwo kwa Satani hagamijwe to give the living on the earth spiritually advanced revelation kugira ngo bahe abari mu isi ihishurirwa ry'ikirenga kandi rikataje mu mwiterambere kugira ngo bagire ibyo bahishurwa mu buryo bw'umwuka ngo nicyo cyabazanye kizana abo bakirisita abo ngabo ngo kubera mpamvu rero abangaba ba New Age bemera ko Buddha Muhammad Confucius Yesu n'abandi benshi bose bari bakirisita urumva rero aho ibintu bigana igitekerezo cy'aba bantu nuko abantu bose ari ba Kristo babayeho kuko tumumvise abangaba kubera izo mpamvu rero niyo mpamvu amadini amwe idini rimwe cyane cyane rya Bahai World Faith hari abo bita ngo da Bahai World Faith cyangwa Bahaura bavuga ko bo bavuga ko ntaho batandukaniye ngo n'abakirisitu mu myizerere ariko nabo bagashimangira ko nk'uko twabivuze bagashimangira ko Yesu wabayeho mu mateka ari umwe muri ba Kristo bagiye bigaragaza akaba ari ku rwego rumwe rero na Aburahamu na Mose na Krishna na Zoroastrian na Buddha na Muhammad na Babu andi kandi hamwe na fondateri cyangwa washize dini ryabo witwaga Bahaullah ibyo rero bikaba ari ishyano kandi bikaba ari akato abantu iyo batangiye izo nyigisho zimaze kuba nyinshi ziragwiriye zibaye zimaze kuba hirya no hino zimaze gufata indi ntera abantu benshi barazikurikira kandi zikaba ntacyo zimaze twebwe muri bibiliya twemera gusa Yesu Kristo wenyine nk'umukiza w'abantu b'Imana kandi akaba ari we wenyine tuzi we Kristo kandi ibyo bavuga ngo abangaba hari icyo bavuga cy'ukuri baravuga ngo the hierarchy inzego z'ubuyobozi bwabo ubwo bizereramo nizo zagiye zituma abandi ariko Yesu ntabwo aturuka muri aho ahubwo bashaka kumufatanya n'abandi babo bibwira yuko mu kubikora gutyo bashobora kuba bajijisha rubanda rwose rukabyakira rutyo cyakora bavuze Mose bagashyiramo na Aburahamu bashaka gukora ishyano kuko Mose yaje ari intumwa ku bana ba Isirayeli kugira ngo abigishe abahishurire Imana ya basekuruza ya yindi yahamagaye Aburahamu iyo tuvuze Aburahamu tugashyiramo na Mose tugashyira muri abangaba nubwo bo atari ba Kristo nk'uko abangaba babivuga bari abantu nkandi njye nawe ariko bari bafite inshingano zikomeye Aburahamu Imana yamutoranyije kugira ngo muri we arimo amahanga azaherwa umugisha kuko Imana yamugiriyeho umugisha iramukunda imuturanya abantu bose bo mu isi kugira ngo muri we arimo amahanga azaherwa umugisha
kandi ibyo byarashubuye nawe umurage we ni nawe yasigiye umwana we Isaka twibuke yuko yabyaye abana benshi yabyaye abana b'abahungu 8 ariko muri abo ngabo 8 yabyaye abagore 3 Isaka wenyine niwe wahawe isezerano abandi yabahaye imirage y'ubutunzi busanzwe ariko mu butunzi bwa Aburahamu harimo n'isezerano ry'Imana isezerano ry'Imana ryo yarisigiye mu bana be bose b'abahungu 8 yarisigiye Isaka mu kubera iki se Aburahamu ntabwo ari umukene yari umutunzi yari afite ubutunzi bwinshi ubwo butunzi busanzwe rero ababyeyi bose bagira twese dushobora kuba dufite wenda bamwe muri twe bahawe n'ababyeyi babo kuri we nawe niko byagenze urubyaro rwe rusigaye rwose yaruhaye imirage yabo ararusezerera ngo bamwe bajye iburasirazuba baragenda ndetse n'umwana w'imfura Ismail cyangwa Ishmael nawe yaramurase ndetse akinariho arambwira ati haguruka ugende amwohereza na nyina muhane n'imigabane ye kugira ngo azagende ature aragenda aratura atura ukwe na se akiriho mbese aramuremera ariko Isaka ntabwo yarazwe iby'ubutunzi bigaragara gusa byo mu isi ahubwo yarazwe n'umugisha haleluya yahawe isezerano iryo sezerano ni irihe nuko muri we kwa Isaka yasabwe ikintu kimwe kugenda nk'uko se Aburahamu yagendaga imbere y'Uwiteka Imana yavuga ngo iranamubonekera nugenda nka so Aburahamu umugisha namusezeranyije nawe nzaguha amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha muri wowe kandi uwo mugisha ni Kristo Yesu right hanyuma rero iyo tubanutse tukareba Yakobo byagenze bite Yakobo nawe yahawe umugisha wewe ubutaha tuzareba n'ibyanditswe uko twihute yahawe umugisha uwo mugisha ni uwuhe ni uwa se na sekuru basezeranyijwe ariko basabwa ikintu kimwe kwitondera bakagenda amategeko y'Uwiteka bakagenda imbere y'Imana ngo batunganye baboneye ni ukuvuga ngo mu buryo bw'umwuka wera bayoborwa n'umwuka w'Imana kugira ngo bamenye ubushake bw'Imana yari ataraza ariko bari bafite ubushake bw'Imana muri bo kubw'umwuka w'Imana babanaga nabo ari nacyo Imana ishaka yuko duhabwa so uwo mugisha rero wabanye nabo tubona yuko Yakobo yabyaye abana b'abahungu babiri baza ari impanga no Isaka abana b'abahungu babiri aribo Esau na Yakobo ariko tubona ko Yakobo ari Imana yishimiye noneho wa mugisha nubwo Esau yahawe imirage isanzwe y'ubutunzi bwa Isaka bw'ibyo yaratunze mu isi ariko umugisha wa wundi abana yasezeranyije Aburahamu wahawe Yakobo amen nubwo hari n'ibindi yahawe Yakobo bimwe yagenda kubihakirwa kwa yabirongeye mu gihugu cya Elamu aho yagiye kwa nyarume kujya gukorera no gushaka umugeni aje ntabwo yitaye ku yindi mirage ko Imana yaramuhereye ubutunzi bwinshi ariko ikigenzi Imana cyamuhaye ubutunzi bwose n'ibindi yongeraga kuri bya bindi Imana yari yaramusezeranyije bikomeye kuruta ibyo ni ibihese ni isezerano haleluya natwe twahawe isezerano ry'ubugingo buhoraho isezerano ry'ubugingo buhoraho ya isezerano ry'ubugingo buhoraho rero rirakomeye kuri twe kandi ni igiciro cyinshi ijambo ry'Imana ratubwira ngo iyo turebye urwandiko rwa Yohana kwa mbere igice cya 5 murongo wa 12 aravuga ngo ufite uwo mwana katuve ku murongo wa 10 aravuga ngo uwizera umwana w'Imana bafite uko guhamya muri we aho utizera Imana aba yise umunyabinyoma kuko atemeye iby'Imana yahamirije ku mwana wayo ahangaha bano ba New Agers ntabwo dukwiriye kubakurikira ibyo bavuga ariho benshi bakurikira hano mu Rwanda dufite abantu benshi dufite abitwa
ubwiru kirimbuzi bagerageza kurwanya bibiliya bakavuga imana yindi itagaragara hari abitwaye hakurya y'ubuzima abo ngabo nabo bakora ishyano ntabwo bakunda kuvuga yesu bavuga ngo uhoraho mu ijwi rituje ariko ryuzuye uburiganya bashaka gukura abantu kuri kristo bakavuga n'ibindi bijyanye ni ngo n'ingeso nziza no kwifata neza no gukora neza kandi ibyo ntabwo bishobora kuboneka mu muntu wa kamere bityo bakaba ari abariganya rero nabo bafite ibitekerezo bimeze bityo kuko bashaka kuvuga uhoraho wundi utabonerwa muri yesu kristo ndetse bakavuga uhoraho bakavuga yuko ari isanzure ibi biri hano mu rwanda iwacu kandi nzi yuko abavuga ikinyarwanda n'indimi zigishamikiyeho cyangwa n'indimi numvise hari abadashaka kuvuga indimi zigishamikiyeho bakavuga yuko zigishamikiyeho nuko cyaba wari ugusuzugura ariko dushakira indimi urundi rurimi rwiza ijambo ryiza twakoresha ikinyarwanda hamwe n'indimi zikomoka hamwe darwo zifite inkomoko imwe n'ikintu rurimi rw'ikinyarwanda kandi abavuga izo ndimi nishimira yuko tuba twumvikana neza aravuga bibiliya iravuze ngo uwizera umwana w'imana aba afite uko guhamya muri we naho utizera imana aba yise umunyabinyoma kuko atemeye iby'imana ubwayo yahamije ku mwana wayo ahangaha imana ivuga ni yesu kristo ntabwo ari buda yewe nta nubwo ari aburahamu nubwo imana ariwe yitaga inshuti yayo ndetse nta nubwo ari na mose aho bari muri bibiliya twebwe kubavanga ntabwo dushobora gufata aburahamu ngo tumugereranye na mose ntabwo dushobora kuba gufatanya aburahamu ngo tumugereranye na kirisito so kirisito ari hejuru ya byose niyo mpamvu yesu ubwo yavugaga ati aburahamu ndababwiza ukuri ni ukuri koko aburahamu atari yabaho njye narindiho abayuda bafashe amabuye bashaka kumutera bafashe amabuye bashaka kuyatera yesu bavuga ati wowe uri umwana ntiwari wageze n'imyaka 50 wavuga uteguze aburahamu ibyo yavugaga kubwo nk'abantu abantu bagira imitekerezo yabo n'imyumvire byari ukuri kuri bo ariko ntabwo kwari ukuri kw'imana ukuri kw'imana ni uko yesu yahozeho kandi icyo yarwanaga nabo kwari ukugira ngo bamwemere bamenye ibyo avuga yuko ari ukuri so ukuri yashaka kugira ngo abagezeho barakurwanyaga ntabwo rero bashakaga kukumva noneho bigakomeza bigira biti umurongo wa 12 w'ibyo uca ukavuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo naho udafite umwana w'imana nta bugingo afite haleluya uwitwa ngo araba ariko ntafite umwana w'imana nta bugingo afite ukurikira ubwira ikirimbuzi ese wizera muri bariya bavuga ngo hakurya y'ubuzima ese wizera amadini yose anyuranye atemereho kirisita ari umwana w'imana nta bugingo ufite ese wemera amadini yigisha yuko yesu kirisita ari umwana w'imana ariko uwo yesu kirisita uvuga yuko ari umwana w'imana ukaba utamutunze mutima wawe nawe nta bugingo ufite icyo dusabwa rero ni uguhaguruka tukaba amaso kuko isi igiye kurangira kandi igiye gucirwaho iteka kandi bidatinze urubuga rwacu rufite inshingano zo gutambutsa inyigisho z'ukuri kandi zijyanye no kugira ngo umuntu ahinduke icyaremwe gishya kandi umuntu amenye yuko isi igushije ishyano ya niyo mpamvu ku murongo wa 13 rero ku cy'umwuka wera yatumye Yohana yandika ibi ngibi dore uko umwuka wera asobanura anyuze mu kanwa ka Yohana aragira ati ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'imana kugira ngo mumenye yuko mufite ubugingo buhoraho abizeye izina ry'umwana w'imana kandi ikintu kidutera gutinyuka imbere ye ni uko atwumva iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka kandi ubwo tuzi yuko yumva icyo dusabye cyose tuzi yuko nuko duhawe ibyo tumusabye aha rero turabona ikintu gikomeye cyane turabona yuko imana abantu benshi bakunda gusenga abantu benshi bakunda gusaba ngo imana ibahe niyo mpamvu abantu bakunze kujarajara hirya no hino ndavuga abagwiriye mu gipantekote ariko no mu kigaturika barimo na hehe usanga bazenga birukanka n'ubu ngubu ni ikibazo cya korona bakaba abantu birukanka bajya mu ruhango kwa yezu nyirimpuhwe bajya hehe abacu bajya hirya no hino za kanyarira bagiye gushaka imana ariko ikibazo iyo mana bajya gushaka misozi iri hehe ufite kirisito se muri wowe
nawe ufite Kristo Kristo ntabwo bigusaba kujya kure bigusaba kwiherera kandi kwiherera si kujya mu musozi runaka kwiherera si ukuzerera kandi kwiherera ntabwo ari ukwibaza ijoro ry'abacumva that is what we call asceticism asceticism ni filozofi ya kera y'abagiriki yo kwibabaza kugira ngo mu gukora ibyo bumve yuko aribwo bitandukanyije n'igisi bakaba bari mu bundi buryo bw'imibereho idasaba byinshi kandi guhesha amahoro twebwe dukurikira Yesu kugira ngo tuzajye mu ijuru dushobora kwibabaza dushaka kugira ngo tugire umwanya wo gusenga icyitonderwa nubwo tuvuze ngo twamaganye kujya mu misozi no kujya mu bihanamanga no kujya munsi y'amazi no kurira umusozi wa Bigogwe nubwo bimeze bityo twemera ku buryo budashidikanywaho yuko umuntu akwiriye kwiherera ese kwiherera no kugomba kujya aho ngaho ugomba kujya ahantu hafite adresse ngo ukanyara n'Imana isubiriza oya ni ukwiherera ahantu hari ituze hatari urusaku ahariho hose munsi y'ijuru kizaba hari urusaku hatari urusaku Imana irakumva ikabara nawe kandi ikagusubiza ikakugirira neza ikaguha amahoro ikaguha umugisha so rero reka twumve neza icyo Imana ishaka ahangaha tubonye ikintu gikomeye icyo kintu dukomeye gikomeye tubonye ni iki nuko abangaba bavuga yuko Yesu atari we Kristo wenyine abari kuri urubuga n'abandi bazarujyaho n'abandi muzatumira bizadufasha kugira ngo ibyo tubwira abantu ibyo twigisha ibyo tuvuga bazakurikira shyigiki kizabafasha kino gice cya cyenda n'ibindi bice bizakurikiraho nibwira yuko hari ibice bitazarenga bitatu cyangwa bine bizaba bijyanye n'iri somo kugira ngo turebe ukuntu gahunda yo kurwanya ushize twavuze yuko ariho gahunda yo gukuraho idini cyangwa iyobokamana rishingiye ku madini menshi ariko cyane cyane ayizera Kristo kugira ngo agire igishushanyo gisengwa kandi tubonye ko ibyo ngibyo kugira ngo bigerweho hagomba gutegurwa inyigisho ntabwo buryo umuntu mukura ku cyo yizeraga yize cyangwa yahawe imyaka myinshi utamusimbuje ikindi aha rero iki baragisimbuza muri ubwo buryo basimbuje izi nyigisho ese abangaba Imana bayita iki ya Imana kuri bo Imana nicyo bita God is impersonal cosmic a god of energy forces bavuga kuri bo Imana ntabwo ari uwiteka nkuko tubona muri Bibiliya muri Bibiliya Imana yigaragarije Aburahamu hari n'abantu benshi bajya bavuga ngo Imana y'u Rwanda ibiki byose bakabivangitiranya ariko Imana data reka turebe Imana uko cyo yabwiye Aburahamu hanyuma turebe n'iki Imana yabwiye Imana ibwira Aburahamu iti igice cya 15 ngo hanyuma y'ibyo aho ni mu itangiriro 15 ngo hanyuma y'ibyo ijambo ry'Uwiteka riza kuri Aburahamu mwiyerekwa riti Aburahamu witinya nige ngabigukingira uzagororerwa ingororano ikomeye cyane nuko Aburahamu kigera ataritwa Aburahamu aramubaza ati mwami Uwiteka uzangororera iki ko ngenda ndincike kandi uzazungura urugo rwanjye akaba ari Eliyezeri umunyedamasiko ati dore nta rubyaro wampaye kandi uwavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye maze ijambo ry'Uwiteka riza kuri we riti uwo si we uzaragwa ibyawe ahubwo uzakomoka ku rukigi rwawe niwe uzabiragwa ngo nuko aramusohokana aramubwira ati raramurebe ejuru urebe ijuru uba ari inyenyeri niba wabasha kuzibara ati rero urubyaro rwawe niko ruzangana nuko yizera Uwiteka bimuhwanyirizwa no gukiranuka aramubwira ati nige Uwiteka wakuvanye muri yuri y'Abakarudaya kugira ngo nzakurage iki gihugu
aha rero bibiliya itwereka yuko Aburahamu amaze kwizera Imana, Imana yaje kumuha kumuhindura izina, nuko yitwa Aburahamu. Kuko noneho umurongo igice cya 17 hanga kigahamya ngo Aburahamu amaze imyaka 99 avutse, Uwiteka amubonekera amubwira ati, nijye Imana ishobora byose, ujye ugendera imbere yanjye kandi utungane rwose, nanjye ndasezerana isezerano ryanjye nawe, nzakugwiza cyane kandi nzakugira neza, nzakugwiza cyane. Aburahamu arubama, Imana iramubwira iti, dore isezerano ryanjye ubwanjye ndariguhaye, nawe uzaba sekuruza w'amahanga menshi, kandi ntuzitwa ukundi Aburahamu, ahubwo wiswe Aburahamu, kuko nkugize sekuruza w'amahanga menshi, kandi nzakororotsa cyane, nzatuma amahanga gukomokaho n'abami bazagukomokaho, kandi nzakomeza isezerano ryanjye nawe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho rigeze ibihe byose, niba isezerano rihoraho kugira ngo nkubere Imana, wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho, kandi wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho, nzabaha igihugu cy'ubusuhuke bwanyu, igihugu cy'i Kanani cyose kuba gakondo y'iteka, nanjye nzaba Imana yabo. Amen, haleluya. Tubonye yuko Aburahamu yasezeranyije kuzaba Imana y'amahanga yose. Mbabarire, Imana yabonekeye Aburahamu, yaramwise dore uko yamubwiye, yaramubwiye ngo Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, nijye Imana ishobora byose. Byumvikane ko Aburahamu nawe si we washatse Imana, si umurage yakuye kuri ba sekuruza, ahubwo Imana yaramubonekera iramubwira iti, ni Imana ishobora byose. Icyo bita Imana yiyerekanye, cyangwa icyo bita theo. Ya niyo mpamvu iyo tuvuga theo, theorism ni filozofi ishingiye ku kuvuga Imana yigaragarije abari mu isi ikabitoranyiriza, uhereye kuri Aburahamu. Turabona ko Aburahamu yavuye mu rugo rwa se Tera, tugiye kureba ibye, yari afite ibigirwamana yakoreraga, sigiye kubijyamo ibyo ngibyo, ariko Tera yari afite imana ze z'iwabo z'Abakarudaya, iwabo mu gihugu cya Yuri cyangwa Uri. Aha rero ntabwo dushobora kuba twavuga ngo Aburahamu izi imana cyangwa ibigirwamana ese yakoreraga, nawe yarabikoreraga kiri kumwe nawe, ariko amaze kumenya Uwiteka Imana arasobanuka, amenya yuko hari indi mana, Imana yavuganye nawe. Iyo niyo mana twese dukorera, kuko ni umurage ku mahanga yose, kandi ni umugisha kuri twe. Uwo mugisha rero niwe tugomba guhabwa. Ya niyo mpamvu rero ahangaha tubyumvise dutyo, tukaba rero tubitekereza, tugiye kubona rero kugira ngo wenda turusheho gushimangira iyi ngingo. Reka turebe mu kuva igice cya 6 ngo nibwira, turebe icyo Imana yavuganye noneho n'umuntu w'Imana Mose. Katurebe Mose, duhere mu kuva igice cya 3. Umurongo wa 13 w'igice cya 3, Imana yongera kubonekera Mose wakomokaga mu rukiryi rwa Aburahamu, kuko yakomokaga mu rukiryi rwa mwene Aburahamu witwaga Lewi. Umurongo wa 13 aravuga ngo, Mose abaza Imana ati, ningera ku Bisirayeli nkababwira nti, Imana ya ba sekuruza banyu yabantumyeho, bakambaza bati yitwa nde, nzabasubiza iki? Bagenzi, ibi ni ibintu bikomeye cyane, tugomba kwiga iby'Imana neza. Imana isubiza Mose iti, ndi uwo ndiwe, kandi iti, aba ariko uzababwira Abisirayeli uti ndiho yabantumyeho. Kandi Imana ibwira Mose iti, aba ariko uzabwira Abisirayeli uti Uwiteka Imana ya ba sekuruza wanyu, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo yabantumyeho. Uwiteka arasobanura ati, iryo ni ryo zina ryanjye iteka ryose, urwo ni rwo rwibutso rwanjye ruzahoraho ibihe byose, Uwiteka.
ya imana ribaho umugisha ibagirire neza tubonye yuko imana irivuze ivuze yariyo yarabonekeye abonekeye abantu ntabwo ari imana ari isanzwe ariko dore uko bangaba bamwe bayita bana ba new ages aribo bigisha bari mwisi kwisuzugura muri iki gihe ariko giye gutuma isirimbuka kuko icyaha gikomeye cyane umuntu akora n'ukwigomeka ku mana imana akayi akayivanaho akayikuraho ibyo yamutegetse akabivaho akaramya ibindi bitari byo so bo baravuga ngo ibintu byose hamwe ushyizemo n'umuntu ngo ibintu byose byaremwe tubana n'amaso yacu harimo n'umuntu bikora ikintu kimwe cyitwa the one cyangwa icyo twita kimwe cyangwa icyo twita mu yandi magambo the universal mind no kuvuga ngo ubumenyi cyangwa ubwenge cyangwa the mind ubwenge cyangwa umutima w'ibihe byose kandi w'isi yose universe hamwe n'isanzure byose biri hamwe cyangwa se bakwita the source cyangwa icyo twita inkomoko niko bita imana bayita batyo bayita the universal mind bakayita the source cyangwa se inkomoko ya byose bakongera bakavuga ngo the universal self isanzura ubwaryo cosmic consciousness kubaho no gu consciousness no kuba umuntu hariho atapfuye cyangwa consciousness cyangwa awareness ariko yo mwisanzure no kuvuga ubuzima bamwe byo baba nibita ngo ni hakurya y'ubuzima nicyo bashaka kuvuga ubuzima noneho bwisanzure butagezwe mu kintu cyambaye umubiri ariko bukaba ari ubuzima ariko ubwo buzima butaba tari ubwambaye umubiri ahubwo uwambaye umubiri agize the one cyangwa gahunda cyangwa ubumwe bw'ubwo buzima ikindi kandi bavuga bakongera bakavuga ngo imana none ni universal presence ni ukuvuga kubaho kwisanzure o the force cyangwa se imbaraga imbaraga rukozi zikora ibintu byose biriho nkuko aba Yehova bita umwuka wera ngo ni imbaraga rukozi aba rero bafite ngo ni the force ni imbaraga so you are in a voice nanone imana ikongera ikaba ijwi ryawe ry'imbere nababwiye yuko ari gahunda yo kugira ngo bazajye badushyira mu rushiko twumve igitekerezo kitujemo cyangwa icyo tuzita ijwi tukavuga yuko ari ijwi ry'imana ubundi bakabyita ngo ni higher self cyangwa icyo twita intuition ni ukuvuga kubaho mu buryo no kwisobanukirwa uburyo bw'ikirenga bwo hejuru cyangwa uburyo bwo kumenya mu buryo bwa intuition cyangwa ihishurirwa ku muntu ukabona ikintu kikujemo ntawe kikubwiye ntawe udakoresheje inzego dusaye tuzi tugezeho amakuru ariko amakuru akakwiremamo nibyo bita intuition kandi akakwiremamo ari amakuru y'ukuri noneho bakongera bagashimangira bakavuga ngo God is an impersonal energy ni imbaraga zitagira umubiri zidashobora kugaragara zidashobora kuvuga zidashobora kumva izo mbaraga rero zikaba ziriho noneho bakavuga yuko izo mbaraga nanone zi immanent in all zikaba ziri muri twese in all things mu bintu byose harimo n'umuntu ngo kandi imana ishobora kwitwa she or he ishobora kwitwa mother or father god or goddess ishobora kwitwa ishobora kwiramya nka data batwese ishobora kwiramya nka mama batwese ishobora kwiramya nk'imana gusa cyangwa imana akazi ibyo rero bikaba ari ibintu bijyanye no gudusubiza ku bya myigishirize ya kera kuko tuzayibona mu zindi ngingo cyane cyane ingingo ya gatandatu cyangwa inyigisho ya gatandatu niho ya gatandatu no tuzayibona cyane yego ni ya gatanu tuzayibona ariko ya gatandatu tuzashimangira cyane kuko ibi ngibi niyo mikorere ya kera n'imyizerere ya kera yahozeho muri Egiputa muri mu Bagiriki ndetse n'i Babiloni so imana rebaho umugisha reka tugarukira aha turebe ikindi twavuga imana ibaho umugisha ntabwo ndi bugarukira ndi burenze ahangaha tuzakomereza ahangaha na n'intego yacu cyangwa inyigisho yacu ya gatatu tubonye ya mbere n'iya kabiri tubonye uko imyigisho ya Babiloni hariyo Babiloni dusaba guhungamo uko ifata Kristo
nuko itwigisha imana nyakuri yariyo bihabanye nuko bibiliya yigisha barakoze rero imana bahumugisha reka bashaka icyo bavuga kuri ikiganiro baza kumpamagara kuri telefone ngendanwa 0788 56 76 76 ushobora gushyiraho akamenyetso ko guteranya noneho uri hanze muri diaspora ushobora gushyira 157 58 56 76 76 ndabakunda imana ibahumugisha reka mbasabire umugisha w'imana kugira ngo umwuka wera abazahura n'ikiganiro kizabubake cyo kuzabasenya kizabakangure cyo kuzabasinziriza imana y'umugisha ibahumugisha reka dusenye uhoraho mana yacu impamvu twicaye hano mu izina rya Yesu Kristo no kugira ngo turwane intambara kandi y'ukuri kugira ngo abawe waremye be kuvangirwa kandi be kwibaza ibitari ukuri ahubwo bahite bamenya imikorere y'umwanzi kandi bayitazi ufashe rero abazumva kino kiganiro kizabubake kandi bazagihererekanye hirya no hino kugira ngo bashobore kumva no kwiga no gusobanukirwa kandi mu gusobanukirwa no kumenya bazabe barokuye ubugingo bwabo urakoze Imana kwemeye kubidukorera no kubiduhera ubuntu imbabazi zawe tubyambarije mu izina ryawe rero Yesu Kristo umwami wacu amen urakoze Imana ibahe umugisha ndibwira yuko turangije mu bana amahoro y'Imana urakoze amen azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yakuri hano ku isi nawe nshuti yanjye aza kwambika ikamba